murakoze nitwa Mukeshimana Dominique mfite umugore n'abana batanu nabaye intambara yarabaye ifite imyaka 21 ariko mu by'ukuri njyewe nari umwana ukiri mutoya ubundi byabaye cyane cyane twabitewe n'ababyeyi nubwo na leta y'ubumwe yaje gushimangira kuko mu by'ukuri igihe cyose twabaga tukiri batoya ababyeyi bacu baratubwiraga ati umwanzi ni umututsi ubwo ngubwo ibyo bintu turabikurana noneho haje kuza intambara kubera na cya kintu ababyeyi bari baradushyizemo ubwo ngubwo bituma twinjira mu ntambara atari ukuvuga ngo ni leta ibiduhahe ibiduhatiye ahubwo twinjiye mu ntambara kubera bya bintu ababyeyi bari baradushyizemo rwose nkabashishikariza nk'abana batoya rwose ubu ngubu hariho icyizere cyiza n'ababyeyi b'iki gihe ni beza n'uwashaka kukuyobya umwana nawe wareba kure noneho njyewe ubwo ngubwo intambara yabaye mfite 21 nabashije kuba narindi kuri bariyeri y'ahantu bita urugenda bari amamodoka yajyaga azamuka avuye mu ngororero akagera kuri iyo bariyeri akavuga ati tugiye Kabgayi niho habungiye abantu b'abatutsi ari abize ari n'abagabo bafite imbaraga tujye kubagana tubice ubwo ngubwo nabaga ndi kuri iyo bariyeri rwose narabirebaga ubwo ngubwo bakagenda bakabapakira bakabazana bamwe bakabikira hariya ku cyomanu bita ku kiraro bakabaraka mu ruzi abandi bakabajyana iyo mu ngororero bakagenda bakabica nanjye ubwo nagize uruhare muri jenoside narayikoze ubwo ngubwo intambara irangiye nahise nihisha nagiye mara mu mwobo imyaka 4 muri uriya musozi wa Ndiza ngeze aho mbona ubwo buzima naho buzangeza mpitamo kujya kwiyahura kuko nahigwaga n'ubutabera ubwo ngubwo ndagenda niyahuye mu ruzi inshuro 10 narikiza amabuye mu ishakete nibira ariko sinzi ubwo ndavuga ati amazi ashobora kutanyica none ikintu nakoresha wakurira amashanyarazi ndagenda nurira amashanyarazi ngera aho ngera ku rusinga nsanga umuriro wabuze nirirwa mu ipoto y'amashanyarazi ngira ngo ndebe ko umuriro waza unyice mara n'iminota 30 kuko nari mfite isaha ngo ndebe igihe mpfira iminota 30 ishize ndavuga ariko ubu ngubu imana ishobora kubishaka ko napfa ikaba ari ikintu yaneganyirije ubwo ndagenda mfata icyemezo ubantu nakoreye icyaha ngenda mbishyiriye mvuga ati banyoshe icyo bashaka dore aho niyahuriye ibyo nakoze byose byaranyobeye ubwo ngezeyo umuntu nari narakoreye icyaha arambwira ati urumva uri tayari kumbwiza ukuri rwose ndavuga ati ndi tayari kukubwiza ukuri kuko ibyo nagerageje byose byarapfanye ubwo ngubwo nahise fata gahunda yo kumubwira abantu bose twakoranye ibyaha arambwira ati ubwo rero kuva umbwije ukuri ngiye kugenda mbwira abayobozi sibagufunge ahubwo uzavugisha ukuri muri gacaca ubwo ngubwo ndakomeza mbaho ngaho ariko abantu banyanga byahatari kuko bavugaga ko nzabavuga noneho bavugaga ko nzabavuga muri mu byaha twakoranye muri jenoside mbo ubwo ngubwo igihe kiragera cya gacaca magara nk'amaguru yombi ndavuga ati uzi ko twakoranye icyaha niyumva nibabariye nawe amenye ko ndamubabarira ubwo abantu bose ndabavuga amakuru ndayatanga kuko ninjye watanze amakuru aho ngaho muri uwo murenge mbivuga neza uko biri ubwo ngubwo igihe kiragera njya gufungwa noneho ngeze muri gereza icyantangaje nasanzemo abantu banangiye umutima bavuga ngo bavuze ibyo bakoze ngo bahita bapfa ngo biritwa no kubyihore ubwo nakomeje akazi ko kubigisha abari muri gereza bamwe rwose mbasha kubakuramo umutima wari wari nanjye batangira kwirega basanga ndabwira ati nyamara nubwo muvuga ko mubivuze mwapfa hari ibintu nakoze byinshi birenze ibyo mwakoze ariko reba nje gufungwa kandi n'imyaka 7 nzafungwa ninyirangize nzagenda mpinduka umunyarwanda ubwo igihe cya tije kiba kirageze kimaze kugera ubwo ngubwo ndagenda njya gukora tije ngeze mu murenge wacu ndavuga ati sishaka gukorera tije mu murenge wacu nazongera gukora ikintu cyitwa icyaha bakansubiza muri gereza ubwo natwe taransiferi banjyana ku mupaka w'u Rwanda n'u Buganda niho nakoreye tije ubu ngubu ndangije tije y'imyaka 4 noneho ikibazo noneho nageze ngeze mu rugo nabonye nazi gusoma no kwandika kandi numvaga nkeneye gukorera igihugu ku buryo hariho hose ishobora kuvuga ko bibaye na ngombwa mbonye n'umuntu ushaka kugambanira igihugu nanjye nanakitangira ndavuga ati ntabwo nakora ako kazi nazi gusoma no kwandika mpita mbwira umugore wanjye ubu ngubu
jewe ngiye kureba ukuntu najya nguza amafaranga muri sako mujyane ku mudugudu mikitenya gutangira primaire ubu ngubu ukumura amagaza ahangaha ubu niga mu mwaka wa kane nigana n'umukobwa wanje w'imfura ubutegeze mu mwaka wa kane primaire mu byukuri ubwo ngubwo none ngarutse inyuma gatoya no kuvuga ko abantu nakoreye ibyaha tubanye neza ni nabo babyariye abana muri batisimu rwose komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge ndayishimira kuko yakomeje kutuba hafi nk'abanyarwanda rwose bituma tugaruramo icyizere ubungubu rwose ntanye ubungubu ndandika n'ubu mbonye umugizi wa nabi ifite telefoni ntahita nerefona polisi igahita iza ikamukacira kuko ko byagenda kose ubungubu niyemeje gukorera igihugu nkabashima leta y'ubumwe itarobanura ku butoni murakoze.